Ese Claude ari. Yego yo we nkakubwira. Sa kimuhaye. Bega abana b'iki gihe we ari he we. Bikubwira nka na mwana w'ikigari ugira ikinyamfu. Yango yihishe mu hano. Ya kijyanye da. Mbabajwe n'indangamuntu yanjye. Bikubwira. Na mwana w'ikigari ugira ikinyamfu. Mbabajwe n'urujigo rwanjye. Reka muze dukize mu gakiro. Ubitabi n'ibyo byakubabaje mu bintu byose batwaye. Bitambabaza se ko umuntu ababazwa n'icyo ashaka. Ngiye mbabajwe n'itabi ryanjye n'indangamuntu yanjye. Ubuse none nidukubitana n'abapolisi n'abasirikare nibadufunga. Wanjye na nyine. None se se wawe wagize ubwenge buke w'igitanga. Mbega agahinda uyu mwana nawe atangiye kunga ngo baramo mama. Mama wambyaye. Nta nubwo akinariho kuko ngo barama mama koko. None iyo uza kugira ubwenge bwinshi se wagize ubwenge buke. Ntabwo kiriya gikapu baba bagitwaye. Narahoraga bikubwira warabwaguye. Ngo narabwaguye? Umuntu w'umusaza arabyara wakana nawe nakubyara na so nkamubyara. Ntabwo nakubwiraga warabwaguye abana. Warabwaguye ubumenyi. Ngo ubumenyi? Nubundi wabimenye njye narangirije université y'ubutabire bita iruhande national du Rwanda. Yereka tugende nitugere kwa mukamana wenda aradufasha. Nyine urareba ubwenge wabutaye nyine baragwanye baragwamije sibyo. Tugende mwana wanjye ariko nawe uransonze. Nyine bampaye mama ariko nawe ikomeza kunsonga. Tugende kwa mukamana turebe ko nibura yagiye icyo adufasha. Ngo kandi nawe ngugura umugabo nukwirirwa wiruka muri ziyanda yazawe gusa nta kiri umaze bimenye nta kintu umaze ariko we niko ngiye umusigira amafaranga 5000 ngo ahishe ariko ndabagore bikije mwabaye mwe mu mushaka umuntu abasigira 10 muri 12 ku munsi ngiye nzajya umusigira 5 nsigarane 7 nge mbona uburyo nzasavinga amafaranga y'umwana nge mbona no buryo nahurya hanyuma se ubwo bizagenda gute nzajya senyago ariko abagore bikije mwabaye mwe nizo ndanze ngende ngo izo ndahuza yuzicyamo umva kataramagara abajyana soko we ng'5000 ubwo se ubwo bebe yakuramo iki yabona mata natwe tukarya uwo waguha 5000 abihahisha saa sita na nijoro ako mwabaye mutaha nuko rero umva 5000 havamo ibiryo nayo mata y'umwana akavamo uranyumva neza ubundi se kwimbwira ngo ayo mata y'umwana umwana kumutwite azajya kuvuka na ryari ayo mata y'umwana ni wowe ushaka kuyinywera. Nese umwana navukana imirire mibi muzavuga ngo nariye nabi kandi utarampahiye. Umenye kabisanga mu nda agaburirwa n'ibyo nariye we kandi naravuka azabisanga mu mabere. Amabere se abisangamo azajya gucukumburamo ariko umva mwibwire mada 5000 ni amafaranga menshi turumvikana neza rero njye nuzongeye kuza umbwira gutyo abandi bagabo numvishe ngo batanga 2000 iwabo uranyumva neza amatagura ngaya ni 600 amwe yo mu kabido sibyo ni litiro hanyuma amwe yo mu gashashi tagura icyabi ubwo se ugiye ukagura mata y'icyabiri 2380 byaguhahira ese utekereza ko ayo mata nta kintu umuntu yafatisha cyangwa uzi ko umuntu yateka hasi haba hakenewe amazi yo kuyatekesha haba hakenewe gaz cyangwa samakara wumva ko ayo mata umuntu yayanywa atanatetse nga mandazi ngibyo kwifatisha ubwo giye kumbwira mandazi ubundi se ukiba mu cyaro ni wafatishaga iki wafatishaga iki nawe uzajya kuvumara mu gishanga hariyo umugezi uzajya ugenda udahe uzutekesha ibyo kuza unyibwirisha ibyo gufatisha ibyo gukora iki ibyo ntabwo mba mbishaka mu rugo rwa kanyarwanda ntabwo mbikunda njye ibyo bintu mada uzabaze n'andi njye nagaruka nguko ne cyangwa nzakugireyo njyewe mukamana uranyitiranye umva nkubwire ntacyo ibyo 5000 nemeye kubyakira uzajya ubisiga ariko ni mugoro ujye gushaka hurya ntuzigere na rimwe wongera kunera isesemi ngo uje kurya nijoro ntabwo yadutunga
Naso? Cyangwa uje ujya no kuri zira ndaya zawe sinumva tugabana umushahara se? Nazo zigeze kugaburira. Akumada mubaze ikibazo kimwe. Umva ko amafaranga twa twatoraguye. Ari amafaranga twa twayavunikiye. Nimba najukanye ibyo nshaka nzajya ngenda kuri hariya ni ku mifungo. Nzajya ngenda bamerize ibyo nyine nimara kubibona. Nawe nze ngo harya ngo nago uzakora iki? Nago uzakora iki? Umva mbanze nkubwire. Kuri ibyo bihumbi bitanu ni muravuga nimba uzabigenza gutyo nzajya nkuraho zero. Kandi mva neza. Ngo 500 njye batangiye kumenyera. Utangiye kumenyera uyu nzi umva uzagende ziranda zigeze zirwa zikogabura we. Ha. Urigira sibi. Ako mada utangiye kumenya ngiye nkwere. Umva kabayiti. Etumanuke. Manukisha. Mbanze. Ngwe ki? Ako mada njye zabanze nkwere. Nzabanze nkwere njye. Ntabwo koma. Njye zabanze nkwere. Mwazo ni munika nzaje kukwirega kuri polisi. Nkoraho se, nkoraho. Mukore we. Oya, nkoraho. Mungu kuri mukore. Tiwi, wari cyane nzovu. Tabara tabara. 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 Mukore ke nje munika. Nje munika nje munika. Yo butani. Nje ishano ndiko. Yo butamfata. Ubu tugire iki? Utamfata. Tugire iki? Cyacu batwaye. He, tujye n'izindi tujemo. Iyo utamfata. Iyo utamfata ngo nkwereke ngiye mukamana uwo ndi. Nta gukubita. Ubundi umva na gukubita nkakwima n'umuroto wo gutoriwe. Urakumva? Na gukubita ku buryo n'izina ryawe ryibagirwa. Ngiye mukamana cyangwa uranyitiraye. Gutoriwe yego kubita we. Niko. Mata umva manza nkubwiye. Iyo batazanye na rwita ngiye nkwere. Uranyumva neza? Ngiye umva. Iyo bataza umva ne rwita bitanye ngana njenge no kukwirega ngiye kuri riba. Umva ibyo iki kiwa kivuga. Twebwe habwo nari kwicana, kwe tuje kubasura niyo dusanze urugo ari inzu kanye mukama. Ntarutangiye kuzana yaya gufashe gutya batangiye kuzana urukundo. Nuko mumfashe, nuko mumfashe ngo mwe ari kujye niki? Ejo bazataha nkuvune nkuvune. Urebe ngiye mukamana we. Umwana w'umuganza nkukubita umukome w'iwacu niyo mpamvu twari tuje no kukureba nzakivuna iki kigabo ntabwo tunakizi ahubwo niwe tuzi mukama nzakivuna mukama uzi ibindi noneho abatubuzi b'i Kigali hano igikundo twe tukuzaniye imyumbati ibijumba harimo n'agatabi kandi ya myumbati n'abatumye ntibagitwaye oya murasubira oya barabitwaye sinkubwiye ko akagabo bita Ja Claude, Claude Karabudiani. Niwacu tubita ba Karabudiani. Se urabigaruka. Ari kuzikira myumbati, ari amafaranga nabohereje ngo muhingishe mu isambu yanjye. Murane ko babyibye, murabigarura ta. Mhm. Ehe. Wapi? Nje mukamana ndabereka mwese. Nda ndabafata ariko umva nje mukamana. Murambona uyu munsi umwe babiri batatu. Mukama, ukunawe urimo kunshinyagurira. Ibijumba imyumbati biruta n'urarujugo rwanjye rwitaye batwaye na karaga na kiriya gikamba koko do uware kurizwa n'ibiryo hariya batwaye amaranga muntu none imirya ibijumba amateke n'uguye ngo nitabirye ubundi mwese muratekereza cyangwa ariko madam reka mbanze nkubwire ubundi ari amafaranga ubundi wagiye kuyohereza gute ngo uyohereje bano ngaho urimo urumva bibereye mu matabi bibereye mu biki none amafaranga aya urayansubiza madam urayansubiza do ndagacika ijosi urayansubiza umva iwacu ibijumba umufungo bawugura amafaranga 20 n'umufungo w'imyumbati amafaranga 20 ubijyana ku isoko byabura ababigura tukabiha inka zikabirye ku isoko amafaranga 40 nimba ni Kigali muhinga genzi guhinga umumusirimpinga umva naye kugire wa mugabo utagira ngo byarangiye ntabo byarangiye kandi umenye ko inkoko ntango kiruka ahubwo witonde ibyanye nawe ntibirarangira akumata ugutangiye kunyibambazaho gutyo utangiye kunyibambazaho gutyo uyu nguyu nawe ngi 40 ngo nabwo ari amafaranga uzanumba nabikuye uzakazi mba nakoze kubyanga ayo mafaranga nyabona nyakorera iminsi igera muri 5 narayabona none madam nta kindi kintu tuvugana do ciye umusaraba do da usimbutse do izina ry'imana do amafaranga yanjye nyabona mukama umugabo sinzi ukuntu ateye yongeye amazara 3 yose namubwiye ko umufungo w'ibijumba ari amafaranga 20 w'imyumbati amafaranga 20 ubwo ni amafaranga ya mukama sa amafaranga 40
kikigabo cy'icyo ngiye amazi atatu yose.